Amakuru ntayuzi, ariko n'ubundi hajya ngo naramutse. Haramutse warariye ruswa z'abaturage. Ariko nkubwiye, uvuga amaruswa amaruswa, ujya wibuka ko n'igitifu w'akagari? Kuba uri gitifu w'akagari, ibyo ntabwo bindeba. Nushaka kuba uri gitifu w'imyumbati cyangwa uri gitifu w'ibijumba. Uriya mugabo ugira amagambo mabi. Hasi uranda atanga uri gitifu Umva. w'akagari, genda ube nimba uri gitifu w'akagari, uzagenda ube na gitifu w'imyumbati cyangwa ube gitifu w'ibijumba. Wabyanga wabyemera, n'ubundi nzakuyobora, nzakuyobora. Uzanyobora ntabwo mbindeba. Amagambo yawe we wa mugabo we, nzagutanga bakujyane amaguru adakora hasi. Uravanga amagambo yanjye, amagambo Cyangwa yanjye. nzagusabire bakujyane amaguru ari hejuru, umutwe uri hasi. Amaguru ari he? Ari hejuru, umutwe uri hasi, kugira ngo uzemere ko njye ndi Nimba ari umuyobozi. ikikugenza ari ukuza kumbyina hejuru hejuru y'imitungo yanjye wafashe ukagaba ngo ukunde gusubiza muri urwo rupfu rwawe, mva imbere ugende. Iyo mitungo uvuga rero, mu kanya tugiye guhura na meya, aba ari ugeze ikibazo cya haruguru, nta kibazo, dore Icyo cyari dore kikuzanye se? Bitanzana se? Ahubwo wowe umva uhagaragare n'ubwo bubazo bwawe budashinga. Po, n'ubundi ubugabo nkamwe ntabwo mujya muvuga. Urebye nabi Wari inkubita, ariko se wageze ngo ntibahita bakujyana? Wowe nzagutangira ikirego, uzibona aho utazi wowe. Se wowe warariye amafaranga y'abapangayi bakagombye kuba ari abanjye. Ndabizi amatiku yawe. Cyo narije kukubwira yuko meya yaje, hari inama hano haruguru. Aha ngaho genda, ndabazi. Mwakoze kwitabira mu gihe tukirindiriye meya, ariko nawe ndakeka mu kanya arabaje. Ahubwo mureke nahagera rwose tumwakirane urugwiro. Tutamwakira se? Turamwakira nyine. Ahubwo ndabona ngewe waje suriya se buriya. Eh, dore ahubwo nanjye ndabona yaje kabisa. Baturage, muraho? Don't know. Don't know why. Hano mu kagari kacu harimo ikibazo cy'umutekano muke, by'umwihariko ubujura, kandi gitifu ababizi. Umva, ntibabimubaze, nawe Babimubaze arabizi. rwose. None n'ubundi bakwibye inkoko. Yego, barazitwaye, barazitwaye. Ejo bundi batwibye. Urumva meya, urumva ku kibazo kiri hano ukuntu kimeze, uri kubyumva? Ibibazo byinshi Kandi cyane twishyura isuku, by'ubujura. twishyura umutekano, ibintu byose turabitanga. Umutekano wose dutanga ni uw'iki gitifu abibazwe. Abibazwe. Ibyo bibazo byose biri mu kagari kawe urabivugaho iki? N'umwana yabivuze ko ibisambo bihari. Kuki mutashyiramo irondo rikaze? Gitifu, ngewe ibyo bavuga barambeshyera rwose. Bakubeshyira gute n'umwana yabivuze? Abanyerondo barahari, nta kibazo. Ya. Sawa, nta kibazo, reka ibyo tubireke. Gitifu, wowe ugomba kuzaza ku karere ukaza kubinsobanurira ngewe ibyo bibazo biri mu kagari kawe. Nyakubahwa meya, rwose niko bimeze. Dore abaturage sinzi. Ngomba kubikurikirana mu ibanga rikomeye cyane, ukansana. Amakuru yose uzayafata uko bikwiye kuko Ugomba kuza ku karere byihuse. Nyakubahwa meya, sinzi icyo nzira rwose. None gitifu, ahangaha muri aka kagari kawe, uretse ikibazo cy'ubujura, nta kindi kibazo gihari? Don't know. Don't know why it's going on. Ubonye ukuntu meya asa? Mva nanjye numiwe numiwe. Kositime siriya. Umwana we afite inda hariya uwa. Umva, numiwe, byihorere. Umva, niceceka. Yego komana, urukweto yaruteye se? Reka. Karuvate se urayivugaho iki? Umva, numiwe noneho. Dore ndabona agakaruvate kiwe utamenye ukuntu Umva, gakoze. Yagateye wana agasonga bugari ni danje. Umva, reka dukurikire inama batadusohora. Ikindi kibazo mfite ni icy'uyu mugabo, yaranzengera, yaranzonze. Ahubwo sinzi icyo nshaka, uyu mugabo bita Yogo. Kagari. Ni wowe kibazo pe. Wimbeshyera. Njyabwo bibaye byiza, ndumva hari bakwirukane mu kagari uvemo cyangwa banyimure. Ni kwa mugabo we niho bita Yogo. Gitifu yambwiye ko anananye mu kagari kawe, yigize indakoreka, uri aho ngaho ukora ibintu bitagenda neza. Meya, rwose nk'uko abivuze, amazina yanjye nitwa Yogo, ariko ntabwo ari njyewe kibazo muri aka kagari, ahubwo uyu mugore w'ikirara yagizemo uruhare. Really, nigga? Wazi kuzuza ibyo watanze ruswa ku muyobozi w'akagari, ariwe mwayasangiye. Ntabwo twayasangiye. Ngewe umuntu twaguze arahari, kandi uwo muntu twaguze yarasinye. Kandi njye nyir'inzu wanditse kuri inzu naragusinyiye. Ese wa mugore we, Ndakumva rwose umuyobozi. Izo nzu zigurisha umugabo wawe yarasinye? Umugabo ntabwo yasinye, umugabo yaragiye ntiyansigira ibyangombwa, nanjye ndangije ndagurisha. Ikibazo ni uko cyagenze. Ntubyumva meya, ntubyumva? Ubwo urumva adafite ukuntu yigenza we na gitifu n'uyu nguyu, urumva batari kwaje. Naragiye mu butumwa bw'akazi, ndangije ndaza nsanga baragambanye ibyanjye barayitwara. Yaguceceka, ceceka, icyo kibazo turagikurikira kirangiye. Nyakubahwa muyobozi, umugabo yaragiye ntiyansigira ibyo kurya, abana bari kurya byagenze gute? Sinahembwaga, sinakohererezaga umushahara? Ntayo yampaga, ntayo. Narayabonaga. Yampaga, Ariko ntayo njyewe icyo nshaka ni uko yabonaga. gitifu, ni uko meya ankemurira ikibazo. Gitifu, Ndakumva muyobozi. Icyo kibazo urakizi? Icyo kibazo bakimbwiyeho, nanjye nari ndimo ndagikurikirana. Muri iyi minsi ngomba kubikemura kabisa. Aho byahereye hose ntabwo wigeze ubikemura, gitifu. Karame. Iminota 6 icyo kibazo ndacyarangiye. Izi none se amafaranga yanjye natanze nzayahomba cyangwa bazayansubiza? Utayahomba se? Imyaka 5 umaze wishyuza, ubu ntabwo amafaranga yawe wayagaruje? Ahubwo bari imyaka 5, nurangiza ukuremo ayawe unsubize asigara. Uyu mudamu gitifu w'akagari aho hantu, urumva nta ruswa irimo? Njye ndarengana, ndarengana rwose, shwi, ibyanyu ntabyo nzi. Nanjye nta ruswa nigeze isezeranye nabyo, ibyo ngibyo bya ruswa ntabwo byari birimo. Icyo kibazo rero numva kirimo ikibazo gikomeye cyane. Polisi, nimuze mukore akazi mushinzwe.